Yesu ashimwe bavandimwe bene data. Bene data dusangiye kwizera, inshuti z'umusaraba, ndagira ngo tuganire kandi ijambo ry'Imana gatoya, umwanya muto Imana iduhaye kugira ngo turusheho kungurana muri uru rugendo turimo, ibyadufasha muri ubu buzima. Ndagira ngo dutangire dusenga, hanyuma tubone gusoma ijambo ry'Imana, tuganire umwanya muto Imana idutije. Dusenge hanyuma tubone gutangira. Yesu Kristo, umwana w'Imana, Imana nzima, Imana ikomeye, Imana ishobora byose, turi imbere yawe aka kanya tugiye kuganira ijambo ryawe. Ijambo ryawe nitabaza rimurikira ibirenge byacu, niwe muco umurikira intekerezo zacu. Turagusabye kugira ngo aka kanya ubane natwe, ube hagati mu mitima yacu, kugira ngo utegure ikibanza ijambo ryawe riza kujyamo. Reka rero bazaryumva bose cyangwa se bari kuritegera aka kanya, ribabere umugisha, ribabere itabaza ryaka ku manywa na nijoro, kugira ngo rirusheho gukomeza kubamurikira. Ushimwe kutugirira neza kandi udufasha muri ibyo byose, kugira ngo bibashe gusohora nk'uko ubishaka, ntibibe uko tubishaka ahubwo bibe uko ubishaka, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana, dusome ijambo ry'Imana gatoya riri hano mu gitabo cy'Ibyahishuwe, igice cya 2 ku murongo wa 1. Haravuga ngo, wandikire marayika w'itorero ry'Efeso uti: ufite inyenyeri 7 mu kuboko kw'iburyo, akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu. Aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe, kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi, nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atari zo, ukabona ko ari abanyabinyoma. Uzi kwihangana kandi warenganirijwe izina ryanjye, ntiwacogora. Ariko rero ufite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Nuko ibuka aho wavuye ukagwa, wihane ukore imirimo nk'iya mbere. Kuko nutabikora nzaza aho uri nkurega igitereko kitabaza cyawe ahacyo nutihana. Ariko rero ufite icyo ngushimira, nuko wanga imirimo y'Abanikorayiti, iyo nanjye nanga. Ufite ugutwi niyumve ibyo Umwuka abwira amatorero. Unesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Mu by'ukuri aya magambo ni amagambo meza cyane Imana yahishuriye Yohana ubwo yari ari ku karwa k'Ipatimo, azira guhamya Kristo, azira kuvuga ijambo ry'Imana, azira kwamamaza ubutumwa bwiza. Aya magambo niyo Kristo yamuhishuriye ubwo yari ari hariya Ipatimo. Mu by'ukuri byari mu gihe kigoye cyane. Uru rwandiko aza kurwandikira Efeso, ni ukuvuga ngo ubundi bavuga ko aya matorero 7 ari ibihe 7 by'itorero. Itorero ryagombaga kuzacamo cyangwa se rigomba gucamo kuva ryatangira kugera hano muri iki gihe cya nyuma, aricyo cy'itorero rya nyuma. Ni ukuvuga ngo itorero rya Efeso niryo torero rigereranywa n'igihe cya mbere, ari ryo Kristo yashinze, kuko itorero ryabayeho mu gihe cya Kristo. Niryo torero ryari ririmo intumwa, niryo torero ryari ririmo Kristo akiri hano ku isi, niryo torero rya mbere. Iri torero urebye ukuntu Kristo yarishuriye Yohana, yari muhishura amwereka ko ari itorero rizima, itorero ryiza, rifite kwihangana, ryuzuye imirimo, ryuzuye ibintu byinshi byiza. Ariko aza kurinenga ikintu kimwe: urukundo rwaryo rwa mbere ryari ryararuretse. Mbese bari bararetse urukundo rwabo rwa mbere, urwo Kristo yari yarabigishije. Kureka urukundo rwabo rwa mbere ntago bari baranganye cyangwa se ngo bangane bo ubwabo, kuko intumwa zarakundanaga, zarasangiraga,
zasabanaga mu buryo bwose bushoboka kugira ngo barusheho kuba umwe no kwegerana. Ariko ikintu cyatumye Kristo agaya iri torero nuko bari bararetse urukundo rwabo. Urwo rukundo rwabo ni uruhe rero? Nuko banze abantu cyangwa se abanzi babo, abantu babarenganyaga. Nukuvuga ngo bo ubwabo barasabanaga, basangiraga ibyabo, barishimana, ugasanga bari kumwe nta kibazo na kimwe bafite. Ariko kubera ko bari baranze abanzi babo, abantu batumvaga, abantu babarenganyaga, barabanze, bari kubanga, baza kugibwaho n'umugayo ariwo Kristo yaje kugaragaza hano, abugaragariza Yohana Ipatimo, avuga ko baretse urukundo rwabo rwa mbere. Mbese umukristo agomba gukunda umwanzi we, ugomba gukunda umwanzi wawe. Ntabwo ugomba kumwanga kubera ko yakugiriye nabi, ugomba kumukunda cyane cyane, kuko nibyo byiza, niko umukristo agomba kumera. Nuko nguko byari bimeze. Iki gihe rero Yohana yaje kwandika inzandiko cyangwa se igitabo, yabyanditse bavuga ko ari hagati y'umwaka wa 95 na 96 nyuma ya Yesu, kuko niyo ntumwa ya nyuma yapfuye, niwe muntu wa nyuma wapfuye nyuma y'izindi ntumwa zose. Ibi ngibi bavuga ko byabaye hagati y'umwaka wa 95 na 96 nyuma ya Yesu. Iki gihe rero cya mbere cyari igihe cyiza, kuko itorero nta nenge ryari rifite mu buryo bwose bw'umwuka cyangwa se mu guhamya kwa Kristo. N'itorero ryarimo intumwa, itorero ryarimo ba Petero na ba Yohana na ba Yakobo na ba Paulo. Ibyo byose ryari itorero riri for, itorero ryuzuye imbaraga mu buryo bwose n'impande zose. Rero nta wundi mugayo ryagombaga kugibwaho mu buryo bwo guhakana inyigisho z'ukuri cyangwa se guhakana ijambo ry'Imana ryari ryuzuye mu buryo bwose. Iki gihe rero intumwa zaje, ikigihe cyaje kirangira mu mwaka w'100, nibwo intumwa hafi ya zose zari zimaze gupfa. Izi ntumwa zose zimaze gupfa mu mwaka w'100, binjiye mu gice cya kabiri cy'itorero, cyangwa mu gihe cya kabiri cy'itorero nakwita ko ari irya kabiri, ari ryo torero ryaje kuba itorero rya Simuruna. Iri torero rya Simuruna naryo ryabaye kuva mu mwaka w'100 kugera mu mwaka wa 313. Iri torero ukuntu ryari rimeze naryo, intumwa zose zimaze gupfa, hasigaye abantu bafite guhamya kwa Kristo, bahamya ijambo ry'Imana bari barigishijwe n'intumwa. Naryo ryabayeho mu buzima butari bwiza, cyangwa se mu gihe cyari kigoye itorero. Iki gihe nicyo gitorero ryagiye mu karengane gakomeye, nicyo gihe ryatotejwe, intumwa zari zimaze kwicwa zose. Muribuka ko bari ba Petero na ba Paulo bishwe n'umwami w'i Roma witwaga Nero, arabica, birakomeza biraza kugeza aho byageze mu gihe cy'abandi bantu bari barasigaye nyuma, nabo baricwa, akarengane gakomeza kuba mu itorero. Kuva icyo gihe karakomeza. Iryo rya Simuruna niryo ijambo ry'Imana ryo kuvuga ngo bazageragezwa, bazashyirwa mu nzu y'imbohe, hanyuma bazamaramo igihe kingana n'iminsi 10. Iyo bavuze iminsi 10 mu magambo y'ubuhanuzi cyangwa se mu mvugo ya gihanuzi, ntago baba bavuze iminsi 10 koko nkuko wabara ngo umunsi umwe 2 3 kugera ku 10, ahubwo umunsi umwe ungana n'umwaka, niko ijambo ry'Imana rivuga. Noneho iyi ni imyaka 10 bagombaga kumara, ariko mu by'ukuri ntago bamaze imyaka 10 yonyine. Itorero ryamaze igihe kinini rirenganwa. Iri torero rya Simuruna rimaze kumara icyo gihe kinini rirenganwa, iminsi za kugabanywa, kuko niko ijambo ry'Imana rivuga. Ushobora kubibona dushobora kubibona hano muri Matayo mu gice cya 24 ku murongo wa 22. Haravuga ngo iyo iminsi iyo minsi iyaba itaragabanyijweho, ntihari kujya kurokoka n'umwe, ariko kubw'intore iyo minsi yaragabanyijwe. Ni ukuvuga ngo iyi minsi yari myinshi cyane, ariko Imana kubera ko igira imbabazi yaje kugabanya iyi minsi kubw'intore zayo, kugira ngo yongere ibagirire neza, ireke gutuma baba mu karengane k'igihe kirekire. Ariko iyi minsi yarakomeje n'ubundi. Ni ukuvuga ngo aka karengane karabaye muri iyi myaka 10, kandi gakomeye cyane
ku buryo bahigaga abakristo, barabafataga murabizi, barabafataga bakabajyana muri stade ahantu bakabambika impu z'inyamaswa, hanyuma bakabacumuririza imbwa zikabarya. Abandi bakabafata bakabazirikaho ibiti, bafataga umuntu bakamuzirika igiti ku kuboko kumwe n'ukuguru, ikindi bakakizirika ku kundi kuboko n'ukuguru, hanyuma igiti babaga bakigonze bakimanuye cyane, hanyuma bakabirekura, bya biti bigafata umuntu bikamushanyaguza cyangwa se bikamushwanyaguza, umuntu agapfa. Abandi barafataga bakamumanura ahantu mu bihanama, mu manga, mu mabuye, mu bitare, umuntu akageraho yapfuye nta nyama agifite ku mubiri, umubiri wose wavuyeho. Urumva kari akaga gakomeye kabaye mu gihe cy'imyaka 10. Nyuma rero nibwo aka karengane kaje kuvaho. Aka karengane kamaze kuvaho nibwo hari umwami w'Abaroma witwa Constantine. Amaze kubona ko karengane gakomeye kakomeje kuba mu itorero, yagerageje kugabanya ako karengane. Yakoze ikintu kimeze gutya, yashatse kwiyita umukristo, avuga ko nawe agiye gukizwa kugira ngo yemere Imana, yemere ijambo ry'Imana. Yabikoze nawe kubw'impamvu ze yumvaga zimufitiye inyungu mu buryo bw'imiyoborere, uburyo yarayoboye igihugu. No kuvuga ngo yari afite ikibazo cya mbere cy'abantu, abami bagenzi be bapfaga basa nk'abakenyutse, bapfaga vuba cyane. Hanyuma akagira ikindi kibazo cy'inyeshyamba yari afite zitwaga ababarobaro bamurwanyaga. Abo ngabo bose bashakaga gukuraho ubwo bwami bw'Abaroma, ariko mu by'ukuri yashatse uburyo yigereza abakristo kugira ngo badakomeza gucikamo ibice, wasigarane abaturage bamwe batumva ibyo bintu n'abandi babyumva. Ashaka kugira ngo abegeranye, babe umuntu umwe, hanyuma babashe kubaka mbese imibanire hagati yabo bose. Ariko mu by'ukuri hari harimo uburyarya bukomeye n'amayobera ya Satani menshi. Constantine ntabwo yakijijwe, ntabwo yari yarakijijwe, yari amayobera gusa ngo yinjire mu itorero abashe kugira ukuntu abafata no kubakamura no kubamaraho imbaraga. Yavuze ko abantu rero barenganwa muri ico gihe, cyangwa se abakristo bari barahunze bazira ku karengane, bagomba kugaruka bakaza mu bintu byabo, bakasubiza ibintu byabo, hanyuma bakaza kubana n'abandi bose amahoro. Koko yarabikoze, baragaruka. Bamare kugaruka, ikintu yakoze niki, abakristo bo bibwiraga ko babonye umudendezo, mu by'ukuri babonye umudendezo, bagomba kubana n'abantu bose amahoro. Ariko mu by'ukuri harinjiye indi systeme cyangwa se ikindi kintu kibi cyane mu itorero, cyari gikomeye kuruta uko bari kuguma ahubwo mu karengane, mu buryo bw'umukristo, mu buryo bwo kugira ngo ubugingo bwabo burushe gukomeza kuba buzima. Kuko bo baraje bamaze kuza bibwira ko bavuye ibuzimu bagiye ibuntu, ariko mu by'ukuri bari bavuye ibuntu noneho bagiye ibuzimu. Nicyo gihe hinjiyemo rero amayoberane akomeye cyane y'ibinyoma, itorero agenda ryinjira mu kaga. Icyo gihe Constantine yatangiye kuyobora itorero, akajya mu nama ziyobora itorero. Umukuru w'itorero wari uhari icyo gihe w'i Roma, wari warashyizwe na ba Pawulo. Mbese byagenda itorero ryarindi Pawulo yari yarashinze i Roma, ryari rifite umukuru w'itorero waryo uriyoboye. Icyo gihe nawe yaragiye akorana inama n'umuyobozi w'itorero, n'umuyobozi w'igihugu icyo gihe cy'i Roma ariwe Constantine, bavugana ko akarengane kagomba gushira, ariko nabo bakagabanya ku bintu bitaga ko ari ugukabya mu itorero, bakabigabanya. Bamara kubigabanya n'abakarengane bakakagabanya kugira ngo barusheho kuba umuntu umwe. Icyo gihe rero Constantine yinjiye mu itorero, aba umujyanama w'itorero, hanyuma itorero naryo riragenda ryinjira mu buyobozi busanzwe bwabo bw'Abaroma. Icyo gihe abakristo basaga nk'abonye umudendezo mu buryo busanzwe, ariko mu by'ukuri nibwo byari bibi mu buryo bw'umwuka. Urumva baribagiwe, bava mu bintu, mu kwizera kwabo gukomeye, ahubwo bajya mu miyoborere isanzwe. Ubupagani bwinjira mu itorero, n'itorero raza ryinjira mu bupagani, bayobora muri ubwo buryo. Icyo gihe rero akaga kabaye kenshi mu buryo bw'umwuka, abakristo baragenda barakamukirwa, ibintu birahinduka. Noneho rero igihe umuyobozi w'i Roma, w'itorero ry'i Roma, ari itorero ry'Abaroma nyine, iri ngiri Pawulo yandikiye uru rwandiko, ryaragiye rirahinduka, risubira inyuma cyane, ritangira gukurikiza gahunda za leta kuruta uko ryita ku mahame y'ijambo ry'Imana. Ibyo byose byaragiye bimara igihe kinini, biribagirana,
biva muri byo biza kugenda bikagera mu gihe cy'itorero cya Perugamo, bigakomeza kugenda mu gihe cy'andi matorero yose yakurikirana. Icyo gihe cyose akaga kari karinjiye mu itorero, abakristo baragenda babaho mu buryo batakimenya umukristo n'umupagani. Ariko ibyo byose byari byarateguwe kandi byari byarahanuwe mu by'ukuri ko bizaza, ayo mayoberane y'ubugome azaza. Pawulo yigeze kubivuga, yavuze mu gitabo cy'Abatesalonike ba kabiri mu gice cya kabiri, yaravuze ngo dushobora gusoma wenda duhera ku murongo wa mbere. Yaravuze ngo turabinginga bene data kubwo kuzaza k'umwami wacu Yesu Kristo no kuzamuteranirizwaho kwacu, kugira ngo mutanamuka vuba mukava mu bwenge, cyangwa ngo muhagarike imitima, naho mwaba mubitewe n'umwuka cyangwa n'ijambo cyangwa n'urwandiko rukekwa ko ruvuye kuri twe, bihamya yuko umunsi w'umwami wacu umaze gusohora. None ku murongo wa 3 akavuga ngo ntihakagire umuntu uwosha uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi urya munyabugome atarahishurwa ari umwana wo kurimbuka. None epfo akavuga ngo ni umubisha wishyira hejuru icyitwa Imana cyose cyangwa igisengwa, kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yerekane ko ari Imana. No kuvuga ngo aya mayoberane y'ubugome Pawulo yari yarayabonye tayari, abona ko bizaza kandi bikomeye, atangira ko yarangiriza kuri. Aravuga ngo aya mayoberane y'ubugome azaza, kandi icyo igihe azazira ntihagire umuntu uzayumva, kuko bazaza biyitirira ko aribo, kandi nibaramuka banaje bafite urwandiko rwitwa ko aribo barubahaye, ntibazabyumve. Rero abirangiriza kuri, avuga ko hazaza umuntu w'umubisha wishyira hejuru icyitwa Imana cyose. Uwo nguwo ninde yavugaga amayoberane azaza bamaze kugenda, kandi uwayabuzaga yari agihari. Niko Pawulo yaravuze ngo kuko amayoberane y'ubugome n'ubu yatangiye gukora, ariko ntazahishurwa keretse uyabuza ubu ngubu akuweho. Noneho Pawulo ababwira ko amayoberane y'ubugome azaza. Nuko ngo yabirangirizaga kure cyane, abona ko nibamara kugenda, nibamara kuvaho, cyangwa se nibamara gupfa, amayoberane y'ubugome azaza akinjira mu itorero. Niko yabwiraga abantu b'i Tesalonike, avuga ngo nitumara kuvaho, cyangwa se ubuza ayo mayoberane y'ubugome kuza, namara gukurwaho, ayo mayoberane y'ubugome azaza kandi azinjira. Noneho rero yabakanguraga kugira ngo babe maso, ababwira ko niharamuka hanaje n'umuntu yitwaje urwandiko ruvuga ko aribo barwanditse, batagomba kuzabyemera, bagomba kuzabirwanya. Yaravuze ngo ku murongo wa 8, yaravuze ngo nibwo wa mugome azahishurwa, uwo umwami Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa ke, azamutsembesha kuboneka kukuza kwe. Noneho hejuru yaravuze ngo ku murongo hejuru yaravuze ngo umurongo wa 7, kuko amayoberane y'ubugome n'ubu atangiye gukora, ariko ntazahishurwa keretse uyabuze atariho. Ni ukuvuga ngo hano ni kimwe nibyo bintu yababwiraga, yakomezaga ababwira muri iki gice cyose, ababwira ko ayo mayoberane y'ubugome azageza neza ubwo Kristo azaza agakuraho wa muntu ufite ya mayoberane yashaka kwinjira mu itorero, cyangwa se wa mwuka mubi yabonaga utangiye kwinjira mu itorero, kuko wari waratangiye kuza, ariko ntiwashoboraga kwinjira n'imbaraga kubera ko umuntu wayabuzaga yarahari. Nuko Pawulo yakomeje kubabwira abahugura kugira ngo babe maso. Mu by'ukuri ibi bintu byose bigenda byuzuza ijambo ry'Imana n'igitangaza, abantu bagiye babihanura kuva kera. Dusomye nko mu gitabo cya Daniyeli mu gice cya 7 ku murongo wa 25, haravuga ngo niwe uzavuga
ibyo kugomera isumba byose, kandi azerekanwa azarenganya abera bisumba byose, azigira inama yo guhindura ibihe n'amategeko, kandi bizarekerwa mu maboko ye kugeza aho igihe n'ibihe n'igice cy'ibihe bizashirira. Ni ukuvuga ngo uyu muntu kwanza ugomba kubanza kumenya uyu muntu ninde, uyu muntu ninde bavugaga. Pawulo yavugaga, Daniyeli yavugaga, intumwa zose zavugaga, bavuga ko uwo muntu azaza ninde, n'abahanuzi bavugaga. Wamwibaza ukibaza uyu muntu wari we ninde rero wagombaga kuzaza kugira ngo azane ayo maberane y'ubugome, cyangwa uwo mwana wo kurimbuka wagombaga kuzaza ninde muri ico gihe. No kuvuga ngo ukurikiye amateka cyangwa se ugasoma ijambo ry'Imana, riragenda neza rikakwereka umuntu wari we neza, rikamukwereka rikaje kumudoma w'agatoki, ikintu ritavuga ndagabo n'izina ngo rikubwire ngo ni naka, ariko neza rikwereka igishushanyo cye cyangwa se igicucu cye. Uhereye ushatse nko kwiga igitabo cya Daniyeli, no kuvuga ngo kuva mu gice cya 7 ushobora kubibona, mu gice cya 8 urabibona, cyangwa se unasubiye hirya mu gice cya 2 urabibona. No kuvuga ngo Daniyeli amaze, dusubiye hano mu gitabo cya Daniyeli mu gice cya 2 twasome gatoya twumve. Mu gice cya 2 aravuga ngo mu gice cya 2 haravuga ngo Daniyeli, hano hari igishushanyo Nebukadinezari yari yabonye, noneho nizo Nebukadinezari yabonye, abona igishushanyo gihagaze gifite umutwe w'izahabu, igishushanyo kirekire. Amare kukibona agira ubwoba, ntiyasobanukirwa izo nzozi. None bamuzana Daniyeli kugira ngo amusobanurire. Dusomye nko ku murongo ubwo ni Daniyeli igice cya 2 ku murongo wa 32 haravuga ngo nuko ico gishushanyo umutwe wacu wari izahabu nziza, kandi igituza cyaco n'amaboko yaco byari ifeza, inda n'ibibero byari imiringa. Umurongo wa 33 amaguru yaco yari ibyuma, n'ibirenge byaco byari igice cy'ibyuma n'ikibumba. No kuvuga ngo tayari hano amaze gusobanura cya gishushanyo uko kimeze. Hano rero yaje kumusobanura amubwira icyo ari cyo. Yaravuze ngo ku murongo wa 44 yaravuze ngo nuko ku ngoma dusubire inyuma gatoya ku murongo wa 38 yaravuze ngo yaguhaye n'inyamaswa zose zo mu gasozi n'ibisiga byo mu kirere by'aba bantu babagaho hose, ibishira mu kuboko kwawe ngo ubitegeke byose. Nuko Nyagasani wa mutwe w'izahabu ni wowe. Dusubiremo twumve, dusome neza kugira ngo tubyumve neza. Yaguhaye n'inyamaswa zo mu gasozi n'ibisiga byo mu kirere by'ahantu hose, ibishira mu kuboko kwawe ngo ubitegeke byose. Nuko Nyagasani wa mutwe w'izahabu ni wowe. Ni ukuvuga ngo umutwe w'izahabu wavugaga tayari ubwami bwa Babuloni, nibwo bwari buyoboye isi bwa mbere, nibwo bwayoboye isi ku mwanya wa mbere mu mateka y'isi. Nyuma y'umwuzure wano ubwami bwa mbere bwabayeho bukomeye bwa ubwami bwa Babuloni, bwabayeho kuva igihe cya Nimurodi, igihe cya Nimurodi n'abatamuzi n'abasemiramis, ugakomeza ukaza ubwami bwa Babuloni burayobora kugeza igihe bwaje guhanguka bukuweho n'Abamedi n'Abaperesi ku gihe c'umwami Belushazari avuyeho. Aribyo tuza kubona hano ibi Daniyeli amaze kuvuga asobanura kiriya gishushanyo. Haje ubwami bwa kabiri bwari buyobowe n'Abamedi n'Abaperesi. Ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi buvuyeho haza ubwami bwa gatatu bwari buyobowe n'Abagiriki. Buvaho haza ubwami bwa kane. Noneho hano kuri ubu bwami bwa kane niho hari akantu dushobora kwibaza, kuko ijambo ry'Imana rivuga wa mubishe wishyira hejuru, ushaka gutuka Imana, ushaka kwishira hejuru y'ibintu byose byitwa Imana ku isi, ninde? Niwe rero twari turi gushaka hano, kandi usoma ijambo ry'Imana ugaruka mubona. Aravuga ngo hano ku murongo wa 44 ngo nuko ku ngoma zabo bami Imana yo mu ijuru izimika ubundi bwami butazarimbuka iteka ryose, kandi ubutware bwabo ntibuzahangurwa n'irindi shanga, ahubwo
buzamenagura ubwo bwami bwose bukabutsembaho kandi buzahoraho iteka ryose. Ni ukuvuga ngo nyuma y'ubu bwami bwose bwagombaga gutwara isi, ubwami bwa mbere bw'Abaroma, ubwa kabiri bw'Abamede n'Abaperesi, ubwami bwa gatatu bw'Abagiriki, n'ubwami bwa kane bw'Abaroma aribwo bwaje kuyobora isi ku mwanya wa nyuma. Ubwo bwami bwose bwari bukomeye cyane, ariko ijambo ry'Imana rivuga ko buzaza gukurwaho n'ubwami bwa Kristo aribwo buzaza ku mwanya wa nyuma buyoboye isi. Noneho hano hari ahantu ugenda usoma nk'ibi bice bya Daniyeli bigenda bivuga ko ubwami bw'Abagiriki bwabayeho burakomera, aribwo bwari buyobowe na Alexandre le Grand, niwe wabayeho akomeye cyane mu gice cya 7. urabibona usomye igihe Daniyeli yerekwaga inyamaswa enye, harimo inyamaswa ya 4 iteye ubwoba ikomeye, yasibangishaga isi amajanja yayo ikamenagura ibintu byose. Iyo nyamaswa iri mu niyo yavugaga ubwami bwa 4 bwa Roma. Noneho inyamaswa ya 2 n'iya 3 n'iya mbere nabyo bifite ubundi busobanuro bwabo, ya mami yose yagiye asimburana. Kuko ushatse kwiga ijambo ry'Imana neza ushobora gusoma ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana rivuga rijimije. Iyo bavugaga ubwami cyangwa se bakavuga inyamaswa bagihagarariye ubwami. Iyo bavugaga ngo imiyaga ngo irahubuka ngo igwa mu nyanja, iyo miyaga yavugaga ushobora kubona mu byahishuwe 7. Ni ukuvuga ngo iyo miyaga yazaga yabaga ari igihe cya revolution cyangwa se impinduramatwara cyangwa se intambara yabaga yabaye mu gihe runaka. Hanyuma muri izo mpinduramatwara hakavamo abami bakomeye, akaba aribo bagereranwa na za nyamaswa. Kuko ntabwo wavuga inyamaswa hanyuma ukavuga ko iza kuvuga ngo ivuge ibikomeye igire gute ikora ibi ngibi. Ntabwo yabikora iramutse ari inyamaswa isanzwe, ahubwo ni inyamaswa muntu. Nuko nguko byari bimeze, ni inyamaswa muntu nizo zari zazaga, nuko bazivugaga mu buryo bushimije, ariko ni inyamaswa z'abantu. Noneho mu gice cya 8 naho aza kuhagaragaza imfizi ebyiri, imfizi y'intama n'isekurume y'ihene. Ibyo ngiyo sekurume y'ihene yaje kuza nyuma igaragara ifite ihembe hano mu ruhanga rigaragara cyane. Hanyuma n'imfizi y'intama yari yagaragaye imbere yayo ifite amahembe 2 manini agaragara. None ngo iryameze nyuma naryo ryaje gukura cyane risumba irya mbere. Ni ukuvuga ngo ubwami bw'Abamede n'Abaperesi, ubwami bw'Abamede n'Abaperesi bwabaga buyoboye. Ni ukuvuga ngo umwe yarayoboraga, niba ari Abaperesi bayoboye, undi akaba ari umukuru w'ingabo. Noneho ubwami bw'Abamede nabo bwayobora, ubwami bw'Abaperesi nabwo bukaba aribwo bukuru bw'ingabo. Nuko byagendaga bihindura, kuko ubwami bukimara gufatwa cyangwa se igihe cya Babuloni kimaze kurangira, himye ubwami bw'Abamede n'Abaperesi, habaye himye umwami witwa Kuro. Uyu Kuro niwe wakuyeho igihe cy'aba Berushazari, niwe wahanguye ubwami bwa Babuloni. Amaze kuvaho Berushazari amaze kuvaho, Kuro yaratwaye aza gufata umuntu wari umukuru w'ingabo ze witwaga Dariyo, amwohereza kujya gutera i Babuloni. Aratera arahafata, hanyuma Dariyo aza kumugira umukuru w'i Babuloni, ariko ntabwo ari wari umwami w'i Babuloni cyangwa se umwami w'Abamede n'Abaperesi muri icyo gihe, ahubwo yari Kuro. Icyo gihe byarakomeje biragenda kugeza ubwo bwami nabwo bukuwe n'ubwami bw'Abagiriki. Icyo gihe cya Alexandre le Grand wayoboye isi mu gihe gitoya ariko akomeye cyane, kugeza aho yazaga akagera muri za Misiri. Ikusi niho yageraga, ubwo bwami arabutwara kugeza n'abavuyeho. None bavuga ko mu gihe yari ayoboye haje kuba amaze gupfa, haje kuba ubwami bwe bwigabanyamo andi mami 4. Ayo mami 4 rero yaje kugaragara ku bwami bwa Alexandre, bwaje kugaragara harimo abantu. Alexandre yari afite abakuru b'intara 4, aro witwaga Lysimachus, Ptolemy, Seleucus na Cassandre. Abo ngabo bari bayoboye intara 4 z'ubwo bwami bwa Alexandre. Maze gupfa rero abo bigabanyije ubwami. Bamaze kwigabanya ubwami, bavuga ko rero kuri ubwo bwami bune, muri abo bantu 4 bari barigabanyije ico gihugu, umwe muri bo muri abo bami 4 niwe waje gutanga icyuho cyangwa se waje kwinjirirwamo n'ubundi bwami. Niwe waje kumera kandi gahembe gakomeye, kaje kuvuga, kaje gukura kagera mu birere 4 by'ijuru, hanyuma kaza gukuraho ndetse n'inyenyeri zo mu ijuru karazihanuka zita hasi kazishira hasi. Ubwo bwami rero bwaje guca ku mwami witwaga Seleucus. Niwe ubwami bw'Abaroma bwaboneyeho icyuho kugira ngo bukomeze bubeho cyangwa se ngo buvuke bubeho. Aka gahembe rero gatandukanye n'agahembe tuza gusanga
mu gice cya 7 ku murongo wa 8. Hano hari agahembe kavugwaho, kavuga ibikomeye kishira hejuru, karahari. Noneho akaba n'akandi gahembe kaza kuvugwa mu gice cya 8 ku murongo wa 9. Noneho agahembe kaza kuvugwa ku gice cya 8 murongo wa 9 ni ubwami bw'Abaroma bwaje kuvuka ku bwica umwami Seleucus. Butwara isi, bumare gutwara isi icyo gihe buza kubaho bugera igihe nabwo bwaje guhanguka. Aribwo baza kugira ngo cya gishushanyo Nebukadinezari yabonye, nyuma yaje kubona ibuye rivuye mu ijuru ritarimbuwe n'amaboko y'umuntu, riraza rikubita cya gishushanyo rihereye ku maguru, biravunguka, igishushanyo cyose kirashira. Ariko mwibuke ko hari ibyuma biri ku maguru bivanze n'ibumba. Icyuma ntago cyarembutse ngo gishire, cyararimbutse ariko gikomeza kubaho muri pourcentage runaka, gikomeza kuyoborana n'andi mami. Noneho ubwo bwami bwakomeje kubaho gahoro gahoro, ariko bukomeza kuyoborana n'andi mami yose yarariho. Ni ukuvuga ngo rero muri ubu bwami bwa 4 cyangwa se muri ubu bwami bwaje kuyobora kuri inyamaswa ya 4 Daniel yabonye, niho haje kumera gahembe gakomeye kaza kuvuga ibintu biteye ubwoba, kishira hejuru. Niko kashiraga imbere imana z'ibihome, niko kashiraga hejuru imana z'amazahabu. Ako ngako rero niko kagendaga kagana mu rusengero. Ako gahembe rero niko gateye ubwoba, nusoma Bibiliya ukwikira amateka kazakuyobora neza kuko kaje kumera hagati muri kuri ya nyamaswa ya 4. Ya nyamaswa ya 4 ifite amahembe 10, kameze hagati ya mahembe 10. Aho wakwibaza ngo ako gahembe nakahe kugeza ubu ngubu, kuko nagahembe iko gafite kwitwa ko kiyita akaga Kristo. Ni ubwami butameze nk'ubundi ubwami busanzwe. Ni ukuvuga ngo kaje ari agahembe gatandukanye nuko andi mami aza, cyangwa se ubundi buyobozi uko bwari bumeze, kuko ubundi bwazaga ari ubuyobozi busanzwe, ariko ni gatandukanye n'ibindi. Ni ukuvuga ngo byari bikomeye cyane, kandi ntawo kagiye kazarimburwa ari uko Kristo wenyine agakuyeho. Niko ijambo ry'Imana ryavuze. Rero ico gihe rero ubwami bugenda buhinduka, abantu b'Imana bagomba kuba bari maso, nabo bakaguka mu buryo bwose, kugira ngo igihe nikiza cyangwa se igihe gikomeye n'amayobera n'ubunyuma maze kugwira. Kubera ko hari abantu ujya bavuga ngo amayobera n'ubugome cyangwa se Antikristo azakora ari uko itorero ryamaze kujya mu ijuru. No, ntago ari byo, ntago ari ijambo ry'Imana rivuga. Antikristo azakora itorero rigihari, rikiri hano ku isi, azatangira gukora ndetse yanatangiye gukora. Rero ako kaga kagomba kuzabaho kakagera no kwitorero. Rero katabayeho ngo kagere kwitorero, nta mpamvu itorero so ryabwirwa niki ko Antikristo ari gukora, cyangwa se Antikristo yabari gukora arenganya abandi. Ataje mu gihe agomba kurwanya itorero kugira ngo itorero rihure muri ako kaga nyine, ntabwo byabaho. Kandi mwibuke ko abantu bose bahowe kwizera cyangwa se bazize ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo bahora baniha batakira Imana, bavuga ko bayishuza ko igomba kuzahorera amaraso yabo, babwira ngo uzaza ryari, uzahora ryari amaraso yacu. Ijambo ry'Imana riravuga ngo arabasubiza cyangwa se arababwira ngo ijambo ry'Imana hano muri Daniel umurongo wa 12 haravuga ngo hahirwa uzategereza akageza ku minsi 1335. Ni ukuvuga ngo hano ugomba kuzategereza kugeza ahangaha, ugomba kuzategereza kugezaho iki gihe kizarangirira, kuko ni igihe kinini. Ugomba kuzagitegereza ukagezaho ibi byose bizarangirira, hanyuma ukaza kwimana ingoma n'abandi, cyangwa se ukaza kwimana ingoma n'abandi bantu bafite kwizera kwa Kristo muri bo, hanyuma tukazaraganwa ubwami bw'Imana. Mu by'ukuri ibi bintu biri mu mateka, wabishaka wabibona, wabisacinga ukabibona, ukareba ko ingoma zagiye zihinduka, ukareba ko isi yagiye iyoborwa, ukareba ko ico gihe bihuye neza nivyo Daniel yerekwaga. Kuva ico gihe murabizi ko yabaye ku ngoma ya Babuloni, arakomeza no ku ngoma y'Abamedi n'Abaperesi. Daniel yari mu buyobozi, kuko ushatse kubisacinga ushobora no kubibona. Jya kwiga amateka y'ubuyobozi bwa Babuloni, cyangwa se imiyoborere ya Babuloni, cyangwa se Babuloni uko ingoma zagiye zihinduka, uzabonamo Daniel, uzamusangamo, kuko yari ari muri ubwo buyobozi. Nuva ukajya kwiga ubwami bw'Abagiriki uko bwari bumeze n'Abaperesi n'Abamedi n'Abaperesi, nabyo uzabibona. Nujya kwiga ingoma z'Abaroma, nabyo uzabibona. Byose birahari.
ni ibintu wiga ukabibona atari kuvuga ngo ugenda muri Bibiliya gusa, kuko Bibiliya iravuga ariko ikazimiza. Ariko ibyiza umunyabwenge nuko asoma ibintu ukajya gusacinga kugira ngo urusheho gusobanukirwa Bibiliya. Iki gitabo giteye ubwoba, iki gitabo kirakomeye, nico nyina w'ibindi bitabo byose. Icyiza rero nuko wakigana umwete ukagikunda ukagishyira imbaraga zawe zose, kuko ni ryo muyobozi ijambo ry'Imana. Niyo nkota yinjira mu bugingo bwawe ikabasha kwinjira igahinguranya ikagera ahantu wowe udashobora kugera cyangwa se undi muntu adashobora kugera. Ijambo ry'Imana ryo rigerayo rigatanga umucyo muri wowe. Mu by'ukuri ni byiza ko twiga ijambo ry'Imana tukaryiga tugasobanukirwa, umwuka w'Imana akadufasha, kuko nta ruhare twagira kugira ngo turyiyumvishe. Ariko ijambo ry'Imana ryonyine niyo nkota, niwo mucyo umurikira ibirenge byacu, niryo tabaza ritumurikira, rigomba kujya ahagaragara kugira ngo rimurikire abandi bantu batararyumva. Rero ndagira ngo turangize dusenga. Mu by'ukuri tuzakomeza tuganire, tuzakomeza tuvuge n'ibindi bintu byinshi Imana izagenda idushoboza. Kandi ni byiza ko nasaba bagenzi banjye, inshuti n'abavandimwe, urubyiruko, ko bakomeza kwiga ijambo ry'Imana, kuko nta wundi muyobozi dufite. Nta wundi muyobozi dufite n'umwe, yaba abayobozi witawe ko ari umuyobozi batubera imbere kugira ngo baturangaze imbere badufashe, ariko mu by'ukuri baravuga inshuro nyinshi ariko ntitwumva. Icyiza nuko twafata ijambo kugira ngo twige ibindi byinshi, natwe twivomere tugere ku isoko twenyine, kuko nabo babikura hano. Icyiza nuko wasoma ukageraho nawe wumva utangira gusobanukirwa. Numara gusobanukirwa neza ukabyumva, ntabwo uzongera kuvunana, ntabwo uzongera kugorana mu gihe bazaba bari kuvuga ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riravuga rigatangira kugucyaha, rikaguhana, rikagukosora, rikashaka kukubaka no kuguconga kugira ngo rikugeze ku kigero cyiza gikwiye. Ariko ijambo ry'Imana iyo rigeze ku ntambwe zimwe na zimwe, abantu batangira kumva ribakozeho, kuko ijambo ry'Imana rivuze ngo tuzajya mu ijuru, tuzahabwa amakamba, tuzagororerwa. Abantu bose bajya bavuga ngo amena, amena, amena. Ariko batangira kugera ku yindi ntambwe, kuko ritera intambwe imwe rikayivaho rikajya ku yindi. Ryagera ku ntambwe noneho yo kukwemeza icyaha no kukwereka ko uri umunyabyaha no kukwereka ko rigomba kugucura rikakubaka, bagatangira kuvuga ngo ibyo si byo. Kubera iki? Riba ritangiye gukora ahantu hakomeye kuri wowe. Ibyiza rero ni uko twaryiga tukaryumva kugira ngo rijye ridufasha, rikatubera umuyobozi mwiza. Murakoze. Hanyuma reka dusenge kugira ngo turangize tugere ku musozo w'ijambo ryacu. Mwakoze kubana natwe, kandi tuzakomeza tuganire mu bindi byinshi. Umwuka w'Imana azakomeza dufashe. Yesu Kristo, umwana w'Imana, Imana ikomeye nzima, Imana itabasha kubesha, Imana ikiranuka muri byose, ni wowe mubyeyi wacu, ni wowe muyobozi dufite, nta twagera tutagufite, ni wowe byiringiro bizima, ni wowe tubereye maso, haba mu gitondo, haba ku manywa na nijoro. Ni wowe bugamo bwacu, ni wowe bwihisho bwacu, udupfunyitse mu kiganza cyawe, ntaho Satani yadukura. Udufashe mu kuboko kwawe, Satani yatsinzwa kutugeraho, ariko turekuye gatoya, Satani yagenda higa ubugingo bwacu, yiruka amanywa nijoro ashaka uwo yatwara ubugingo bwiwe. Ariko ibyiza Mwami nuko twakumenye, nuko duhora duharanira gusa nawe, nuko duhora duharanira kugera ikirenge ahakwiriye kugira ngo turusheho kugenda tuyoborwa nawe. Kandi umwuka w'Imana dutwikiriye, umwuka wawe ntaho yagiye, arahari kandi abereye maso abawushakana umwete uzawubohereza umeze nk'imvura y'itumba n'iy'umuhindo, nk'uko wabivuze mu gitabo cya Yoweri. Wagiye ubivuga kenshi uvuga ko uzashyira umwuka wawe ku bantu bawe, umwuka ukaba kuri we ugwiriye, ariko umuntu azawubona wese bitewe n'uburyo tuwushaka. Reka rero umwuka wawe kuri twe, reka umwuka wawe ube ku buzima bwacu, umwuka wawe twuzure, hanyuma turusheho gusobanukirwa ijambo ryawe n'ubushake bwawe kuri twebwe. Byose tubisabye mu izina ryawe Yesu, kandi tuzi neza ko uzabikora, kuko nimo duhererwa byose. Tubisabye tubyizeye, kandi tuzi neza yuko bidukorera. Ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu tubisabye. Amen.